Sasa mimi nataka Soweto. This man. Hey. Soweto karitina na njeksi. Eh bya senda bigura. Kochi no muganga. Eh. Eh, ena kwa hano hari ho gatanda. Igomba kubiri kuri 15. Kurugero. Avuye 9 ryo. Reka nkwereke nkurugero. Yari mumuman. Urabona nkamisira. Yuko imana reba neza wasanga ibi byari bisanzwe bibaho wapi nako byari bisanzwe bibaho nuwa yimaye yambwiraga kwitazana think say they why ni dogitereka oya humura imodoka se kutaje inama naye nubwo yabarisha nubwo yabarisha rwose nyimaranye iminsi ibiri yonye iminsi ibiri oya humura rwose narwa rufunguzo Boss, humura. Oh yeah, njirira vuba ntacyo kabisa. Ya kimuze rwose. Njirira ikaka neza. Shivuka cyare gashya. Kubera ni na automatic rero simba nuko citura. Hasi wagiye twara Manuel. Ntabwo mbizi. Uri muri babantu bahawe premium. Yes we. Debera beno. Ni bwa burwayi. Ayayayayayi, umutima warangiritse. Boss, ukora makosa nk'aya koko? Ufata kardinal ukayigenderaho yacumi koko kardinal umuntu w'umugabo koko ntabwo namenye ko niyo mwangiza imodoka ushobora kuba utaziko ibyo bintu bikomeye kubikoresha yincomekera iyo kardinal kardinal yamaze kwangirika byarangiye kera yahiye yamaze gushya si koko zigurirwa hehe Mureke gatoya agenda gake. Fatikadina uziko pompe ushobora guhura na intego siyo. Imodoka yose igashya. Yose yose igashya. Ato nka yari twazimije cyagiye. Ye kwirebera. Noneho nagize amahirwe. Bara duhamagaye udusanga yahiye. Bureke mane mpime pression ndumva. Iyi depresiyo ha. Nimodoka nshyashya ni nshyashya igira ikibazo kandi ari kiva amaje rwose niyerega nishya ntabwo yari imaze igihe kinini ariko ibyo ngibyo nta kibazo ariko birahenda umuntu yamajije gushya bihita bihenda kardinal ubwo ntiyangiritse humura reba ni dogiteri I'm going to go to the house. Nwa yimaye nawe ngo yari yarayivuze n'umugore. Depression ihagaze gute? Kade depression. Oya ndi gupima Soweto. Ubu ndi gukora. Nicyo kintu cyonyine cyatuma uyirambana. Kamodoka ndagakunda. Samu. Wewe se bimeze bite? Hari ubwo hano yavugaga? Kandi yayisizima. Nibyo. Vugiriza ku ihone. Mugiriza ku ihone gatoya. Vuzaho. Vuzi hone twumve. Angela? Aha. Angela? Azi migira. Sawa. Arana ku ihone rya riri kuri 76. Wisubizamo. Eh ndaiza ndigize jambo. Tayenge yirako. Bese noneho. Irakora. Dore, dore, dore. Oh,
ari kuri moteri rero Soweto yahise urumva Cardinal ntago yagaburira ikintu kandi nacyo cyapfuye no kuvuga ngo rero Soweto nayo yagize ikibazo nayo yahiye urabona urabona hano reba itegereza urabona hano 2015 byibura iyo mibare ndi kureba urabona ko hano hariho gatandatu igomba kuba iri kuri 15 urugero avuye 9 ryo reka nkwereke nk'urugero urabona nka misira murebe misira turi reka nkwereke uretse wa mugabo uretse itonde This man! Beka kuri misira. Urabona nka misira? Ngwino hano rero. Ngwino. Urabona nka misira kare 15. Ninzima. Yo ninzima. Urabona ko yari nzima. Eh. Ako hano duso mese nko kuri Soweto. Urabona ko? Uri kubona? Ko Soweto. Habuze hikene. Subibona? Urayizizi. Muri nkirire hikene. Kibazo Soweto kuyibona ni ikibazo. Bantura ko tugira duhite. Turayibaza ndera. Urasime dehara mugatata. Medese ubuze ifite. Melody niwe muntu ushobora kuba ifite ariko nayibuze ushobora kubaza nawe undi ubita coach twabaza bombi tukareba kandi noneho ibihenze urumva azikura Dubai uyu nta kibazo kubihenze ariko ipfa kubonera alo Melody ni Jean Claude hano Jean Claude machine ani Nyamirambo. Uyu mawaya? Atakumenya. Ni njyewe. Melody umaze ute se? Sasa hari imodoka y'umukiriya wanjye yagize ikibazo cya Soweto. Ihangane umfashe kabisa, ihangane umwana wanjye. Hari iyo wari wakoze? Yagutwaye amafaranga menshi. Uyu burubaze rubaze koci. Koci abazifi. Wayimpera nka kurangahe. Sawasa urahita umwira ubwo. Arayifite. Urumva arayifite. Arayifite. Ariko rero birasaba urumva Soweto yamutwaye amafaranga menshi. Melody ni umuntu uheba. Urumva ntabwo umuntu yava mu Buruseli. Yesu ntabwo yeguhera amakemwa n'ibyo birumvikana ariko kugendera ku makenya ariko ushatse urumva hakenewemo karidinali na Soweto byose byarapfuye ngupimire na noza ase mitsu wakomeje gupima mwavuganye amafaranga ugakoresheje andi mubiri umukiriya urabanduka mubwira ibintu byapfuye reka nkurere nta kibazo reka cy'amafaranga ntugire ikibazo cy'amafaranga ipfa gukira nkagenda umva se kangurebere kuri sana sana nge birabyose kangurebere eh kuri sana energy drink nayo ivata umuyoboro wa moteri you think they are wise yarinze matado yo ninzima sana energy drink rona ko ari nzima na agakuma bundi kapfuye imodoka ziba yarangiye ubwo imodoka yanjye iracyari nziba niba ari kazima iva tubuntu bwa energy ikagenda ibuku ubunyuranura irayungurura irabuyungurura irayungurura ubwo ndumva ishobora kuba ari nayo itera imbaraga umva izi ni DPS ukeneye bose izi ni DPS ukeneye Soweto bose katarampamagaye buretse menu darampamagaye mubwira duhereze yes Melody ahumbi magana atatu ko byaba ari byinshi mwana byaba ari byinshi ni umubasi wanjye n'umukiriya wanjye humura kandi urabizi rwose njya ngucishaho icyasha ni korode mashini yunguye amubaye ngabanyiriza ngira nka 220 ngaho wenda ariko ibihumbi magana atatu byaba ari byinshi rwose aka uri ku kazi noneho uri ku kazi urumva uramana karidinali na injagasi yahita agabanya zose kwa kanyenyeri sawa urumva buriya kunegosiye umuntu kuri telefone ni amakosa tujyeyo twajyayo urumva dufite nawe amafaranga make ariko ubundi twabajije koca
banza baze coaching yawe yate nabi hanu umumotera kahita biza mumubwira ijana inde bose bane burusera kambaze coach kambaze coach bose indege yabaranga urumva wowe byabaranga so gato zirahenda so gato so gato amainka ari gutumiza yena kubwiye ngo so gato ni commande nta muntu gipfa kuyitwara mane kuyitumiriza gutyo gusa yes coach Nikola de machine. Hani nyamirambo. Mawaya mawaya. Yego yego re ni wa. Eh. Sasa ngira ngo ndepane bana. Sasa mimi nataka Soweto. This man. Eh. Soweto karidina na njeksi. Ebyo senda bigura. Kochi no muganga. Eh. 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 Wari Why are you calling Melody? You know, why are you calling? God have mercy upon us. Don't Okay, come back there, Melody. No, when you do. Hey, Tansy. The coach, you know, you Melody. Melody, no, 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 Rembaro boss. Ramune gusa turi. Aduhe fast. Kira ibyo bihumbi jana. Uri kumva ugira ibihumbi 70 bya cardinal. Ushira ibihumbi 15 bya injection. Uri kumva ne uvi hano. Hanyuma igure none rimwe tunogurira rimwe namavuta aya ni murumva ntanga ari busubiremo. Uri kumva? Ariko nasa na wayikura mu kayihindura kubera ko iyo byamaje kugongana buri aba byapfuye. Urahindura nasa. 76. Wareka mwereke. Shira kuri telefone note ya 300. Byose biravamo byose n'ugenda umuntu ni urumva ikimwe ugifata aha mukiri ugifata aha wewe mwe ndibubahimba ngo wewe kuri mendevure ho ntugikibaza wewe banze ushume n'imana so bati banze bonye ariko biraboneka wumura melody urumva njye nta rukundo ndiringa bana bano bana bura so weto mana kangu abwo bare kugira vuba gusa basaba babaryo batamanutse abo wasangariza batazikina buriya ntango yanyemerera ikina atakiwe atakiwe hawe yagira atakintu re rwose Emmanuel Emmanuel neza kare turwose ariko ndashyira mu 100 Ara ya dekalo mu bote dzikunga nyango korera se mende vure ntugira ikibazo Emmanuel Yare mumu man Eh babi koko kusaka ona kugafite ikibazo Oya Amavuta ni mazima ariko urumva Eh iyo ni mazima Eh ariko urumva ni duhindura Bebe se bango na yetu ya meno kukosa wetu ya aje na kwa imu Pada shito Ya ina ya bongi nga Uko unji jisenyi Awele tu jembe Uziki ingi ita kurendi shironji ya iti kukubita mumu bandi Haga wezi Shironji Abisi zira hirima Reka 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 tu hajene Mashini nuhibu Uwoni ndese kara kuita jemo gini gara guha magari mugi ya yisa Yo Oya tujie kuchanga zetu mwana kamugazi chata tujie kura amirodi Ugomba tegereza. Ndiza iminota itanu zaruga ari myinshi, iminota itanu. Ntacyo mutebuka ariko. Oya humura humura. Ubundi imodoka yawe ari ifite iki kibazo cyonyine cya Soweto. Ubwo Melody agiye kuyiduha ntari. Kandi bwa na Melody bura nawe kuyikura aramutse amenya ko ari wowe wenyine uyifite mu gihugu. Ahubwo uriya atamuhamagara. Ese ntabwo ubyumva ko agiye kumuhamagara. Shyiraho ikibazo. Ubwo niba aramuhamagara nawe bahita bamuhamagara mu kanya. Ari ukuri umubwira umuntu ko nyine zarumbutse ari nyinshi. Akumva ko kuyibaha ntakijyana. Ayo nkaba utuze cyangwa telefone yatuye. Yego Melody! Yarampamagaye. Eh banze. Yego! Eh! Zimye banze mu byinshi. Ni 16! Ya original. Ya original! Yego! Melody ni umuntu. Kandi ni umuntu wanjye. Melody! Ntabwo yakora ikosa. Ntabwo. Ujya usanga wajya agenda akaza n'imwe mu gihugu akaba ariwe. Mubanguke Sheri
ukoresheje ibite byawe biti kandi ubona byabaye ibazo urugendo rwahagaze uragira ngo ubwire ngo ni byiza se cyawagize sinarindi kukumva ibiki ubwo barabana uhaye amafaranga ngana kuriya ufite iyi kizere kihe ko bagaruka saba company se bargiye kuza badukorere nyine ubusubu ni ubu baramutse bataje ni nk'ikihe kimenyetso wagenda bari baraza kandi ari company yabohereje eh baraza none se ubundi si bari baje gukora umva shiri nkubwije muri iki gihe nta kuntu ugomba guhereza umuntu amafaranga ngana kuriya nta kintu na kimwe kigaragaza ko yamuhaye umva nkubwije kandi se simfite message message bahaye kuri telefone message sibyo nibiki umva nkubwije ngo bigende bite bararamuka batagarutse ari amafaranga akabura ufite ibibazo none ubanze umwanya ari wiciye mu modoka ari uri gutara umujinya gusa kandi gutara none se nabwo twatumije bakanisha ngo badukore dukomeze aho twari tugiye aho ko se ubuko nandi mu modoka iyo uzuka nambaza basi ahubwo se we kuki utasohotse ukaguma wiciye mu modoka kore nabwo ari gusohoka ukaza nawe ukareba ibyo bari gukora nkaza nkareba se mbere yo gufata umwanzuro wo gutanga amafaranga kuki utambajije nyine kandi byo ndikubaza nyamara uyu mwuguraza kudukiza ese ugira ngo urasaba yowe ari no gatatu Ariganganu barya miliyoni 10 bakagufunga imyaka 5 ntari umuntu yayikurura Reba wa umugore wo kukinamba Umugore wo kukinamba wabonye kwace twamuteye Ariko bisha bisamba n'aho baraza kuturasa Uri awe yarameze neza Tugomba kwisubiraho Tekereza ko yaranafite n'igikapu kirimo amafaranga Akuru mukuno sana energy drink imeze neza Ubundi ingini tuma tugira imbaraga Uzabona gukunda gisirira I'm not sure what you're doing. Hari ukuntu biba byacometse ari nk'abatiri sinigeze niga kunyunda ubwo nagira ngo tugire nayo tuyibe kuko ahubwo se reka mwereke ubundi iriya modoka twagiye tukayiba iriya modoka twagenda nayo burya tukayitsinze icyaha kigabo ko nabonye ari ikijiji tubajije se tubajije ati fagitire aha kwa mugabo we reka njye nkubaza kandi utsubize ubwo koko ibintu bakubwiraga kuri iyi modoka ese nubujiji bwo kutunza imodoka bwa mbere nubujiji kandi yabonye yapimye Soweto ngo agasanga yapfuye Soweto kandi ngo ifite imerodi wenyine nanakuretse kugira ndebe ko n'umunsi tuzaba tunari kumwe wandetse none uje kuntunganya nakuretse reka bagende bayizane ngo iri mu gatsata bayizane badushyirire mu gatsata se bacuruza ibikoresho by'intuza by'imodoka siho biba gusa se cyakoze umva nkubwiye ubundi se kuki siwumvise ngo uko nasa na sana juice drink nako bavuze ngo bayita sana drink iyo wumvise umva sana drink ari igikoresho cy'imodoka sana energy drink nyine si bayipimiremo hano ndebe ni igikoresho cy'imodoka nayo ngo yarapfuye wa mugabo we kuko buriyo uba wumva ari normal mu mutwe wawe nduzuye uruzuye kuburyo bakubwira ngo sana inaji nayo iba mu modoka ukeme umva nkubyisukure umva nkubyisukure nukore gutara uhari ngo uzibirebe umva nkubyire bari abantu batagaruka ni imodoka nashobora nyigurishe n'ubundi nanaye kugure ntabishakaga umva kandi ubu ikibazo uri kunonganya wanze kuza ngo ubyirebe none uge baragarukere buri munsi suza uzajya utwara imodoka ndi kumwe nawe ni igipfa nzajya nyikurira umva nkubwire rero wa mugabo we ari amafaranga araramuka birangi yabuze kuriya batagarutse cyahaye bigenze gute nkubwije ukuri sinzi uko turi kubigira nabwo rega hagaruka amafaranga wirakara barazana ibikoresho bagore b'iyi minsi nabo nimba ari uko baba baturusha amafaranga sese ngo urufunguzo rwabo barusize ubu se bagenda bakaguma bibona basize ifunguzo zabo urufunguzo barusiga se bazongera kurya niba natinda agenda yikorera none sinumvise ngo nibyapfuyemo hano hasi ndi burebe urayikorera nibatinda singuru se barusize ntabwo erega baranagaruka none aha tuvugane bahamagara gusa aka kanya bahita bagaruka sheri bahamagare ndakubwiye ngo bahamagare nawe rero sinzi ikibazo noneho ufite ko ndumva ufite umushinga Bye.
bubarimo baragenda cyabarimo bararivuga. Fagitire y'ibyumba tuzanye. Y'ibyumba tuzanye. Ubuse ibyumba urabifite? Abaga kainagira. Nakandi bakari. Banzire be wasanga rakaza. Wa mugaba arampamagaye. Ni wese? Eh ni we. Ni miro sibwe. Eh ne niho heje amafaranga. Eh ne niho heje amafaranga. Baritse baritse kumufata banza. Banza wumva ko bimeze. Kumwe niwe twamujye nandi mafaranga. Twamuri yatwereza. Hello? Ah, oui. Ni koroda ni nyamirambo mukanishi. Wizewe. Eh ni uhamagaye kabisa. Eh? Eh none ni wa muntu w'imodoka mwari mugiye kuzana ya Soweto. Mwari mugiye kuzana Soweto mugeze. Ngongo iki? Mwari mugiye kugura Soweto? Soweto? Eh. Soweto na sana drink inaji. Ni wa muntu w'imodoka ya modoka itukura mwari mwasije kureba musanga Soweto yarapfuye yarahiye. Ngongo iki? Ne composi, il passe sind composi. Dis ah, na wegen nit reformal. Und du bist composi.